Marina agira stories imwe za danje. Reka gene. Umva Marina ari umufana wanje urumva. Ibi ngibi byite naje kumutega rimwe avuye tuvuye muri refectoire tuvuye kurya. Mutumaho umuntu araza bo ndavuganire kamutere siyasa za danje tumubwire ko namupofote nkanje Mr Christian Rucha ariko ibintu byabaye kuri iyo kuri uwo munsi muri iryo joro byatumye nandika indirimbo nyita ndapfuye man Ladies and gentlemen, brothers and sisters, modukurikiye hirya no hino iyingi ni IBM TV ibyamamare TV nizere ko muri kumwe natwe nizere ko mubana natwe umunsi ku munsi of course kuri channel yacu ya YouTube ibyamamare TV it's all about entertainment tuganira ku myidagaduro turebera hamwe dusura ibyamamare bitandukanye hanyuma tukaganira nabo ariko kandi reka nkwibutse ko ugomba gukora subscribe kugira ngo inkuru za IBM TV zikugerereho igihe maze nawe ubashe kuryoherwa n'iki ni imyitagaduro kandi nanone wibuke kugenduka kandi subscribe ka kazogera kaba kari hasi and then ukabana natwe umunsi ku munsi of course anga turi tukaba turi mu murenge wa Remera akagari ka Nyabisindo tukaba tugiye kwinjira umuntu somehow nizere ko muza kuba muri kumwe natwe intambwe kuyinde yemen uko narimbi babwiye anga turi kumanuka twa turi mu duhiga wa moniga twa tugiye gushaka umuniga tuganira nawe right now gusa ariko Mine, ndabona bitoroshye hano ni imihana itoroshye hangango bahita Nyabisindo mine ko nangiye kuyoba gusa ariko reka ndebe ko hari umuniga ngiye kubaza umuntu ndamukura he ah mine yeah man bro amakuru ni fresh mine ariko ngutuye muri zikaritsi karitse nizo ntuyemo kabisa bundi se witwa nde papa nitwa Fabien tu okay Fabien umuturage we nari ko ndabona meze neza byatari hangari neza nyine tu nange ariko mpamaze igihe gitoya nta ah ndabona utwika kabisa uri umuntu meze na ndagerageze ho gatoya okay papa noneho turagira ngo nk'umuntu wici ko ndabona uri umuniga ushobora no kubura ino muhanzi okay ndagerageza nyine nk'ino tuntu tudukinamico utuntu two dukinamisha okay right noneho papa ari ikintu kimwe ashaka kutuganiraho okay ko mbona suisu ujya muri mudi wo kuganira okay nye muri rakano kano none wahanga habanza ubwire kuno bahita kuko nge ndimo ndakekeranya hano ni Nyabisindo Nyabisindo okay none no ndumva ntayo byo ariko barambiye ngo hanga ngo watuye ngo mutipe bita rucambo ibi nibyo ma eh rucambo namuze hano muri karitsi abari gutwika ntari noneho mari niba ntakugoye wari wigiye ku kabotike No so amaye byibura nk'akanota kamwe konyine niba atari kuraho haboro niba uhazi kwa rucambo kahangeza kwa rucambo eh hari bumunota umwe noneho nyobora gatoya gake gake tu sibyo rucambo rero irenga gize ma niba ari na myitsi warugiye kugura ntari bitu hey anga cyangwa hanga okay anga iki ngiki okay man nizere ko ntaraburiza ariko ntari binyine tugende urebe ko harimo nange kapo ariko ngo warugiye kugura myituye Nari bi none horekaniye ranje ji ndebe ko ari moto. Hodi hodi. Hello. Yemen ngiriwe. Amakuru mane. Yeah. Ano bari batubwiye ko ari kwa rucambo. Aha nari bi turagenzwe n'ibintu byiza kapo ntago. It's all about music. Yangane tuganire kapo. Abafana badutumye amakuru yawe bro. Eh turifuza ko tuganira. Eh. Ni karibu se papa. Kuki mutambiye se mari? Ngo nitegure ngire mu stepo ni kwege nk'umuntu w'umusa. Oya mana amakuru abonekera igihe ku gihe mana ntago turindira mana abantu. Yangane tuganire kapo. Ya mana. Ni fresh se mari? Ntago tugenzwa n'ibintu bibi mana ni kapo yangane tu. Turagukeneye mana. Mana na kamera mana. Nari bimani na gitima kibitoroshye umutsima. Okay right urabona ko baduhaye karibu reka tumuganirize and then twumve na vibe ye twumve ko unatubwira byinshi cyane bitandukanye it's all about entertainment IBM TV ibyamamare TV wherever you are ugomba kuganira natwe mani kapo umukapo wanje agiye mu nari ngize ngo agiye mu gikara ariko reka tuganire nawe tu ubundi ahangaha turi mani murabona ko ni fresh ni ku mukapo bamwita Mr Christian Rucambo niko batubwiye ariko ndaza kumenya neza ko ari we mana ruko nganiriye nawe ari je wasanga ari umuvandimwe we mani Rucambo mani nari nzi kunyobye mani mani ndabona unzaniye na gatse bariko ntari bi
Ladies and gentlemen, mudukurikiye muri akanya mane ntago babyoroshye. Cyunzwe ni danje. Ubana n'amazi ufite yo kunywa se. Eh walaye nari nkoze nka turu di Rwanda kapo. Agira ngo ni turu di Rwanda. Eh ariko mane ndabona ari fresh tu. Ni muri aka kanya tukaba turi mu murenge wa Remera mu kagari ka Nyabisi nubwo twababwiye hano tukaba turi kumwe n'umuji watchman ibigi bimeze nka yatombora yaroto nk'uko bajyaga bavuga uyu muji kumubona biratugoye sana ariko reka tumushimire cyane kuba yaduhaye kariba kana twemera ko tuganira nawe bro yo man mine thanks man waduhaye ikaze yeah ni karibu kwa rucambo okay right rucambo tugize namahirwe turakubonye dufite ibintu byinshi cyane twifuza kukubaza bro witwa rucambo ubundi rucambo bimeze bita duhe nk'umuminota cyangwa se umuntu umwe reka tuguhe umuntu umwe wakibwira wenda abadukurikiye muri aka kanya rucambo ni muntu kimana rucambo ni umuhanzi pe ni umuhanzi ukizamuka ariko isani isaha yifuza ko azagera kurakaba superstar ku isi hose serie suko kubeshya okay Mr. Christian Rucambo muri akakanya wenda nk'umuntu dukurikiye afite amatsiko menshi yo kumenya Rucambo uyu munsi kuri lista y'abahanzi bo mu Rwanda izina Rucambo ko utararyumva Rucambo ni umuhanzi wa karisiye Rucambo ni umuhanzi w'urugo Rucambo mani kubera iki wenda uyu munsi nk'umunyarwanda utuye Karongi ashobora kuba atazi Rucambo ubundi kubera iki kandi uri kutubwira kuri umusari Rucambo ndacyakora cyane natangiye umuziki 2014 urumva ngutangira mu gihugu cya Uganda ndakubita cyakubwira ko ngo najye kugira stage imwe na bawizo na radio so kukubeshya ibyo mubwira nge ndabizi umva so kukubeshya ugiye mu karere kibita wakiso ahantu bita guys muri Eden mukamo mukabarikaho aho mbona kubise ne reka gene abantu baremera urumva kubyo umenye nahakuye hafi nk'amadorari nk'ibihumbi bitanu Man, angangiza akabazo gakomeye cyane. Man, wakiso aho ngaho n'utundi duce cyane gihutubwira utubwiye ko wenda uhasi cyangwa waharirimbiraga ariko muri rusange wenda ushaka gusanga waranirimbiraga mu isoko nta wamenya. No. Nge natumiraga mu birori cyane cyane mu birori by'amaschool bya high school uko nanye nigaga nkagenda nkakubita abantu bakemera gusa nyuma genda nza gu muziki ni waza kunkundira neza bibangombwa ko ngaruka inaha mu Rwanda kabisa Yaman, yeah, okay, ladies and gentlemen, mudukurikiye muri akanya hitwa Rucambo, man, araduha story. Uyu munsi by'umwihariko utubwiye ko witwa Rucambo, ukora umuziki, ariko right now, umuziki wa Rucambo umeze gute, uhagaze gute? Umuziki wa Rucambo ni umwimerere, umwariko, ariko ubundi ubanza umva izina Rucambo. Rucambo, Mr. Christian, namba Ruca di Famani, n'andi mazina menshi cyane. Iyo uvuze umwimerere ubushatse kuvuga iki? Ngo umuziki wanjye urimo itandukaniro ry'abandi bantu. Urumva lyrics mwese mana ubundi ukora ihenjana mana ngiye ngo afrobeat ufite kizere cyo kumuntu bita Eric Senderi umuntu wita Micho the best Davis T umuntu bahanze beshi cyane bakora afrobeat baba star cyane hano mu Rwanda ufite kizere cy'Imani kuza kuko rwego rwabo rumwe reka je ikintu ndimo kubura ni kimwe mana uyu munsi Micho the best reka nkubwira arazwe mu Rwanda no most star Davis T no most star ari gukora hit cyane uyu munsi Rucambo mana ahagaze ku buryo atera ubwoba Micho the best uri kutureba muri aka kanya we ndaragukurikira nubwo bwo bamutera ku buryo avuga ati my this gate umva nge so kukubeshya pe so kukubeshya nk'umwe mfite indirimbo bita best man urumva best man urumva bwa mbere nabanga kukubitira ho vaso ukavuga ati ese koko no muniga arashowe cyangwa best man ni icyongereza ariko ni icyongereza man ariko ngo no ku cyongereza urakaze have wimvugira ibintu man none se utuganiriye wenda kubuhazi tusanga twaherereje ariko reka noneho tugaruke hasi nari ngucokoje gato ndavuga nushaka kubuza ni cyo ngereza yuko se bani Rucambo mane nagashaka ko ari nkandagira bitabo no Rucambo yarasomye urumva afite ubwenge cyane uri nka babahanzi batubwira ati mane amashuri twararangije dusigaye na ayo dusigaje nayo muziki no Rucambo ntago ari kwateye wize he se mane kugira ngo ari erega mane ari gushaka kutubwiye ngo warize ariko mba burusuze nk'umuntu mwiganye muri high school tuvuge n'ikigo mwiganye ho ushaka kuza kudutera inuzi gakora amabara mane bwa mbere nabanza nkasuhuza Eme Bruston reka je kigo kimwe nkasuza wo bita Marina Debora yashwe kigo kimwe abo ngabo kabisa nabo bari kugwego rushimije ari yisho ko Marina mwiganye Marina twize iyo wiganye no muntu akenshi burya ubunamoze
Marina niki kintu muzi? Eh Marina gira stories imwe za danje. Reka gena. Suku kubesha Marina. Marina mwariganya sitangure muranzanire ibintu by'amabara. Eh Marina yize imbere yange ho gatoya. Eh nge nari ndi inyuma ye ariko Marina twaraganiraga mu bintu byinshi bigiye bitandukanye cyane ko nge nageze ku kigo cyabo ndu umustari kirarwamagana. Marina arimo mwoba se? Ubite iki cyane bwa ratwina Marina yakundaga umuziki urumva ari aho ngaho gusa yiturisha urumva ariko umve ngo ibintu byari neza cyane ngiye rucamu naje nkubita naje tugitangira habura naje ari kuwa kane kuwa gatano ahita hatangira iki birori ibirori narakubise natwika neza neza ku buryo ikigo cyose cyaziye gihunga amayo gato haje umuniga noneho abantu bose bahise bemera. Okay, right. Ati Marina twariganye ariko noneho mbaberurumbwire gatoya. Uyu munsi Marina ni umustari. Kandi tubwiye ko icyo giye mwiga Marina wenda tarazwi ari wewe waruzwe cyane muri icyo kigo. Marina yari umufana wa Umva Marina yari umufana wanje urumva? Ibi ngibi byite Marina rakuzi Marina ranzi neza gutya. Umubaza ati umuntu bitaruca n'umuntu nakoreka cyane twagiye tugirana. Reka Facebook n'andi hoze kuri IG. Noneho waranamutereta. Umva naje kubigerageza ariko nahise nshyira akadomo mana ushatse kuvuga ko ari wewe nanjye mvuga ngo girlfriend ari wewe wabaye boyfriend wa Marina bwa mbere abutancokoza ugatuma nkubwira n'ibindi byinshi cyane. Yes, dukurikiye muri aka kanya turi kumwe na Mr. Christine Rucambo. Uyu akaba ari umusore ukunzwe cyane nk'uko babitubwiye hano muri Remera cyangwa se hano muri Zikaritse zinaha akaba ari kutuganiriza mana ageze kuri sije nanjye ubwanjye mba excited gusa man nari ngobwe gatoye. Okay, right, yitwa Rucambo akaba ari umusore turimo tuganira muri aka kanya ayama tubwira ko akundana yakundanye na Marina Debor umuhanzi w'umustari kazi cyane hano mu Rwanda. Ati Marina naramucokoje Marina naramuterese byagenze gute? Umva suku kubeshya urumva Marina ngiye byatumye nandika indirimbo ndikorakora nkoresha ijambo rikomeye cyane ijambo bita gupfa urumva bitewe n'amarangamutima ngiye nari ngize newe na Deborah Mani uwo bita Marina. For real bro, really none se man reka nkubwirega ibintu by'urukundo mana bari ni ibintu bitanoroshye tubwire muri make umva Marina mwahuye gute wa modetinze mu buhe buryo? Umva Marina ngiye nagiye ku kigo cyabo urumva ndu superstar urumva abantu bose bashakaga bakavuga ati wow cyakora uno muso ubone cyana gihiye. Marina yaraje turaganire ko ukora umuziki yitwaga Marina subone yitwaga Deborah yitwaga Deborah. Okay, hanyuma ubona icyana gihi uravuga ati nkakinjirira yaraje twayatuganira ibintu bisanzwe ambwira ati nkunda umuziki tese umuziki wo muri Uganda ko mbona ubukaza biba bimeze gute namusobanurira twayatuganira akaza none hano yandanyirira nyita ngo sheri akajya kwita sheri. Yes, yanyitse sheri urumva oyi tugwamo akabinaho uravuga buri gihe bimeze bite naje kumutega rimwe avuye tuvuye muri refectoire tuvuye kurya mutumaho umuntu araza ngo ndavuganire kamutere siyasa za danje tumubwire ko namupofote nkanje Mr. Christian Rucambo. Ariko ibintu byabaye kuri uwo munsi muri iryo joro byatumye nandika indirimbo nyita ndapfuye mana. Voilà, ladies and gentlemen, mani ibintu ni story udashobora kumva kandi ibi ni ubwa mbere mbyumvishe umuntu agire gutya dating umukobwa narangize ibimutere no kujya muri studio narangize avuge ngo ngiye no gukora indirimbo ivuga ku gahinda kanje. Man, Marina ni ibyo bintu yagukoze? Marina ni ibyo bintu yankoze mana yarambwiye shwijwe ni ibintu biraho bisanzwe ahubwo ko bita kidogo kira mani ni tank mani. Ya mani, anyuma se wenda nyuma tubwire gatoya Marina muvuye ku ishuri murangije kwiga abaye umustari uyu munsi ndubwe mu bastari akomeje yatangiye ibintu by'umuziki kumbwiye ko muri icyo gihe mwigana watakoraga n'umuziki uyu munsi ni umunyamuziki ukomeye cyane hano mu Rwanda ariko igitangaje nuko turi kuganira muri aka kanya ushobora kuba wenda nta mubare munini ukuzi nk'uko Marina azwi uyu munsi ubundi Marina muracyaganira cyane ubundi yakomeje gukurya si abandi bamaze kugafata mani n'ubu nanye nibizagutangaza maze kugafata nawe nitube tukivugana mani Marina yabaye undi wundi urumva Marina yabaye undi wundi ntawo tukivugana naranditse inshuro nyinshi ntiyansubiza ndavuga ne okay nakunde nyine arangisha arakwihore gusa isani isa nanye nzagafata nsanga twagiye ku rwego rumwe
Okay, right. Gira nk'ikintu ubwira noneho Marina muri aka kanya niba gukurikiye muri aka kanya gira ubutumwa umugene. Marina ngewe rwose pe nkange rucambo nambwa ati Marina bimeza bite ko rucambo mwa koranye ibintu. Ese ko yagukatiye uracyamubaza ikimana? Ngiye ikintu namubwira nambwa ati komereza aho ngaho ndagukigikiye nange isani igera za kanyata nange namamari kandi bizatungana. Cyangwa wenda waga prof isukana mwaka nakora bo. Eh kurabona inyima nabwo ntari na wabitere buye wenda twabona biza. Okay, right, yitwa Rucambo Mr. Christian ariko umuntu dukurikiye muri akanya mane ari igihe ushobora kuvuga ngo uri umuhanzi ariko dufite uburyo dutestinga umuhanzi mane convincing umuntu dukurikiye muri aka kanya ubuhanzi bwawe nubo yewe mfite indirimbo nyinshi naranditse ndaruha urumva ndaruha gusa akapera twihota. There is an element Mr. Christian Rucambo sobero kubona mu kazi mu rungu genda kuba best man. Yeah man ati best man ariko nge na umaye mana umaye kapera nge ntashakaga ndashaka kapera katumye kamwe kagukomye nyine andi Marina kimara kugukatira katumye ujya muri studio nkuko wabimbwiye. Bambwiye ko kandi wakoze indirimbo bitewe nyine n'urwo rukundo rudashoboka wasanze kuri Marina. Indirimbo bayita ndapfuye na yanditse bitewe n'agahinda natewe n'icyo gihe nari ndimo urumva iravuga ati amagambo umbwiye ubu ankomerekeje umutima amagambo umbwiye ubu ankomerekeje umutima byatangiye twitana sheri ishusho yewe turebana nk'abakundana amashuri ndayishyura amagorofa ndaparika umaze kubona akazi ngo sinkwiranye nawe warambeshye bikabije maze nanjye ndirya ndimara yewe kuzabona undi bizandushya kandi hari ubwo nawe nasanga mesuko amabebi murakaze ndabanza umugani wa melodi ndapfuye amagambo umbwiye ubu ankomerekeje umutima. Yeah, arapfuye ngo Marina ngo yamukomerekeje ibintu by'imihati by'imitima mae. It's all about music umuniga turi kubwo ahangaha njyewe aranzonze mae. Agire gutya Marina amukubita ikintu cy'ikidobo we nambwiye ngo ni igitanka ubundi narangiza shoke studio mae indirimbo ayikoreye. Nayikoreye mu gasatanu bita kwa admin muri forever admin pro ugira gutyo uramubwira ati mani njewe noneho hagahinda kandi ndashaka kugatura microphone hanyuma ngakora ikigo makitwa ndapfuye. Ya admin code shop nawe yaram donc muri rusange uri gishushungwe Marina yarakuzonze yarakwishe sana ntago beshe pesina mani abafana ba Marina mwumve Marina ibintu yakoreye umuntu hano. Okay, right, yitwa Mr. Christian Rucambo ariko byibura umuntu dukurikiye muri akanya hari ikindi kintu yifuza kumubwira. Muri make yangewe ndurucambo ndakaze ubari ndirimbo ndimo ndategura urumva bita bakatire zazivuna nta n'undi muntu muri uru Rwanda nkumvishe abantu bakundana nkabwira ati bose pembeni wizire kwa Rucambo bakatire bose iyo ndirimbo irazivuna bayitege abanyarwanda aho bari hose ni true story izindi narazikoze urumva nibyakunda ariko iyi ngiyi iyo igiye kuzikoma ikoma bose arayimenye ndetse n'abari hanze bose bari. Okay, right, turimo dusoza hanyuma noneho Rucambo tubwire noneho gahunda y'umuziki wawe iteye gute muri aka kanya. Muri make umuziki wanjye ndimo kugendesha gutya ndimo gusitaza amano ngenda ng'imbere urumva birimo kugenda biba neza urumva hari indirimbo proje mfite muri studio ndimo kugenda ntunganya urumva zizaza zikoma mana zizaza zikoma uzambabarire ninyishyira kuri YouTube uzaye tugende uje kureba kuko ino ndirimbo izabivuna kandi ikindi nabashimira urumva byamamare TV code shop nabashimiye cyane kuba mutekereza ku bahanzi baba bakizamuka kugira ngo bashe kuba mwabateza imbere kandi n'abandi nabo babigiraho mani bavuga bati hari hasi harimo abantu mani bafite bakomagura nka Rucambo bakomagura mani bakomagura bafite ibintu bazi urumva
ni cyo ngicyo ngiye nakora nasoza mbashimira kindi ngashimira abantu bose bakunda umuziki nyarwanda urumva kuba bagushyigikira umuntu wese abashije Mr. Christian Rucambo niwe twaganiraga kuri agakanya ni mu murenge wa Remera harya ngo akagari ni nyabisindo n'umudugudu ni nyabisindo mana se ubundi wenda turimo dusoza ubundi mana muri umudugudu barakuza ubaje nagapeti ari ukuntu jangu dupeti tubuye kuva matwikorera utuntu aho ngaho urumva ko abaza ati umuntu bita Rucambo uramuzi njewe icyo nifugiraga ni iki ngiki witabira umuganda mana ari ukuntu ngo abahanzi amprise noneho nk'abanzi babakizamuka akubita ikigoma rimwe kabiri gatatu cyakumvikana muri karitsi akavuga ati mana noneho ngiye narubwo nzongera kubonana n'umuyobozi w'umudugudu umuganda tayarugakatira none n'ibikorwa by'abaturage ugakatira barakuzima umva mu muganda baranze n'umvite indirimbo ishijikariza abantu gukora urumva umva ibikorwa bya leta mba mbirimo neza mana urumva bahita kora witeze imbere mana ya mana yitwa Mr. Christian Rucambo niyo twari turi kumwe muri aka kanya ariko byumwe ariko reka tumushimire andena none namwe tubibutse yuko mukomeza gukurikira ibiganiro byacu kuri page yacu ya YouTube of course ni ibye mu Marina TV, of course. Njenga wanari BL to the A, to the V, to the I, to the A. Bravia. It's all about entertainment. Itwa ibyamo mare TV. Kana none twibutse gukora subscribe. Uri ukoze subscribe ibintu bikugeraho ku gihe. And then now ukabasha kujibona makuru meza cyane entertainment. Mwayibonye ko twigererayo. Twebwe ntago turindira kujya kuri internet cyangwa kugira ngo tujye kuri bamumbwirire ibintu nk'ibyo twe twigererayo hanyuma tukagera kuri source y'inkuru tukabazanira ibintu byiza cyane bigezweho reka tuzahura ubutaha twinjiriye undi muntu cyangwa se tubafite n'ibindi bintu byinshi cyane it's all about entertainment ibyamamare TV